Yeah. Inama ishyingirwa, ubwo dukurikije uko amategeko adutegeka. Hanyuma itariki twabahaye tugahurira mu cyumba cy'ubuyobozi, tukaba twabasezeranye. Ni ukutabana mu gihe kirenze amezi 12 bamaze gusezerana, mu mezi 6 yiga ikigoroba arangije baje gutambamira ishyingirwa. Ubwo dukurikije uko amategeko adutegeka, hanyuma itariki twabahaye tugahurira mu cyumba cy'ubuyobozi, tukaba twabasezeranye. Abageni rero tugira umwanya uhagije wo kuganira nabo ibijyanye n'itegeko baba baje kwisunga, kuko ntibaryisunga batarizi. Twababwira ingingo z'ibanze zirimo zikomeye bagomba kwitwararika, tukanabasaba gukomeza kurisoma, kuko ringana kose ni rinini, riba ribareba. Ni byiza ko bongera bakajya banyuzamo amaso, bakamenya ibibareba baje gusezerana aha ngaha, kuko gusezerana ntabwo ari ukuza hano uzamure ikiganza usinye tuguhe amashyi, ahubwo ni inshingano ubufasha. Iyo uje gufata inshingano rero ugomba kumenya ngo ndasabye iki, ugomba gukora iki. Iyo utabimenye uhura n'ibibazo, kuko ukora ibyo itegeko rikubuza rikaguha. Tugira umwanya munini wo kubaganiriza rero kugira ngo bagire ibyo bamenya, bagire ibyo bumva, bagire n'umwanya wo kugira ibyo batubaza. Tukagaruka cyane cyane ku bijyanye n'icungamutungo ry'abashakanye, ahanini usanga ari igice kinini kiba kizagenga ubuzima bwabo. Abagiye gusangira byose, bagasangira umutungo, bagasangira ubuzima. Tubigisha rero uko amategeko ateganya ko bazacunga umutungo wabo. Amategeko ateganya uburyo butatu bwose bwiza kandi bufitiye akamaro umuryango, ni umuryango ugahitamo uburyo buwubereye. Ni igice cy'ivangamutungo rusange, aricyo abashakanye babihisemo, bavanze umutungo wabo, ari uwo bari bafite mbere y'uko babana n'uwo bazagira nyuma y'uko babana, buri wese akawugiraho ububasha bungana na mugenzi we. Tukabigisha ivangamutungo muhahano, aribwo buryo bwa kabiri, aho abashakanye bumvikana ko bagiye kubana nk'abashakanye, ariko bakazasangira umutungo bazagira nyuma y'uko babanye gusa. Uwo umwe yari afite mbere y'uko babana akawugumana. Icyo gihe nibyo bahisemo, umwe umutungo yari afite n'undi yari afite tubandika mu gitabo cy'irangamimerere, buri wese akagumana uwe, undi akagumana uwe, ibyo bazahaha bari kumwe bakabisangira mu buryo bungana. Akaba ari uburyo bwa gatatu bw'ivanguramutungo risesuye, aho abashakanye bavangura umutungo ku buryo busesuye, buri wese akagira uwe, ariko bakumvikana uko bazatunga urugo rwabo. Niba ruzatungwa n'10,000 cyangwa 15, umwe niba azazana 7, niba azazana 8, simbizi, nibo babyumvikanaho bikandikwa. Akazi ke kose amaze kumenya kuziteranya akabyara inyungu. Ubwo ni uko tubigenza rero. Isezerano rero rivuga ngo jyewe, tega amatwi. Yewe Hategekimana Olivier, maze kumva icyo amategeko ateganya abashyingiranywe, yemeye nta gahato ko wowe Habimana Immaculée ambera umugore, tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Imana, maze kumva icyo amategeko ateganya, yemeye ko nemeye nta gahato ko wowe Hategekimana Olivier umbera umugabo, tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Monster Records. Wanyeretse ishusho y'ukuri k'urukundo, ndanyurwa, nibagirwa ibyahise. Namenye kubahiga mu myitwarire, ibishashi by'ibyishimo binturamo. Inkuru. Buhoro ukiza amarira. Dore nguko uko byaje, uko byaje. Umutima wanjye uwiharira wenyine. Byanjemo kwiyumvamo, mpita niyemeza kugukunda. Nonaha bimenye kuri njye nuko igitekerezo cyanjemo. Ayiye shenge, disi nuko igitekerezo cyanjemo.